Kubanza kubabaza mbere yuko mvuga ibintu birebire hari muri mwebwe abantu bajya babura kotegisi ku kwezi bajya bagira ikibazo cyo kuba bayibura nta mafaranga babonye habaho byabayeho cyangwa bibaho ni bande ntimugire isoni mwese muri abakobwa nihereyeho mujya muhura nicyo cyose kubura amafaranga yo kugura kotegisi none se mubonye abantu bazibahera ubuntu mwabyabashimisha mwazigirira isuku muri abana beza rero turi hano nk'abantu bahagarariye Love Center ni umuryango washinzwe n'abanyamerika nibo bateye inkunga u Rwanda rwacu kugira ngo abari n'abategarugori duhabwe agaciro kuko basanze ariko n'Imana yabavugiyemo niko nabyita hari abantu bahura ibibazo bahura n'ibibazo byo kubura amafaranga nk'uko twabivuze yaba abakobwa yaba n'abamama bakuru ab'inyuma muri kunyumva abo muri secondaire muri kunyumva hari inyuma muri kunyumva primaire Imana yabakuriyemo rero hari abantu badatekereza ikintu nk'icyo bamwe batekereza kuba baduha umuceri ni byiza baduha inka zikaduha amata ni byiza ariko nta bantu bigeze batekereza ko tujya tubura kotegisi kandi ni ikintu dukenera cyane kurenza n'ibiryo kuko iyo witashije bigutera isoni ugasiba ishuri iyo usibye ishuri hari amasomo aba agucitse twe bakuru dusiba akazi sinabwiye ko byambayeho kandi kenshi n'ubu sitiri bimbaho ntibikimbaho kuko mfite igisubizo ubu ngubu rero twaba twabazaniye icyo gisubizo kituruka muri David na Stephanie niyo mazina yabo baturuka muri Amerika nayo babwiye izo kotegisi dukora rero ni udutambaro tw'isuku bisaba ko tumesa neza n'isabune n'amazi meza ukongera ukatwanika ku zuba ukatubika mu kundi kwezi ukongera ukadukoresha twashyizeho igihe cy'amezi atandatu kuba tubaye expired kuba watujugunya noneho murabizi n'ikariso urayimesa igasaza ukayijugunya si byo twabariye kuko ni umwenda dukoresha byibura amezi atandatu bivuze ngo ni buri kwezi ukoresha ari inshuro imwe cyangwa se udukoresha ari kuko ni dutanu tuba amezi atandatu yashize uratujugunye tuba twataye manda tumenya tukagaruka tukabaho si byo ndaza kutubereka nuko dukoreshwa mu kanya mbere yuko ntubereka ariko tubahamo n'isabune isabune tubahamo ntabwo ari isabune yamara amezi atandatu ahubwo tubaha ni ikimenyetso kigaragaza nyine ko ugomba kuzigirira isuku kuko utazigirira isuku warwara indwara warwara ama infection warwara ibintu byo mu nda kuko amakariso muyagirira isuku muyamesa niba ko nazo uzimesa iyo uyikuyemo uyinika mu mazi ukashyiraho isabune isanzwe ukayivuguta nk'uko umesa umwenda wawe nabibabwiye ukayanika ko mundeba nabise mwarakaye ndikubwira ibintu bidashaka ko mutishimye se murashonje ayishuwe murashonje ndayibona ntabwo turi butinde natwe kubera ko tubiswa mushonje si ibyo kuko umuntu ashonje ntabwo yumva yari nubwo ntekereza mba numva ntari gutekereza neza so ntisibye mu magambo ngiye kubereka n'ukuntu bazikoresha kugira ngo nze kubona umwanya wo kwakira mugenzi wanjye niwe n'umwanya wo kuzibaha ababishaka ariko nasanze ari mwese si ibyo hagize ubuntu ni izikariso se ntabwo muzigendana se wese wande iyo wambaye yanduye witashije uhita utaha ugasiba ayo masomo ibyo ntibigomba kuvaho rero mugomba kurya nk'inkumi
ugafata akazinga neza ukajya ukagendana kugira ngo nugishye yose ugahindure ntajya numenya gahunda zawe zibyo kujya mu mihango batera isoni se imbere aha ni inyuma ahangaha niho wajya ku mubiri muri kureba mwese ikozwe mu bigoma by'ababebe mwese muzi ababebe muzi ibigoma babahekamo babahanaguza babafubika se nibyo dukoresha kubera ko ibintu by'abana ntabwo bikugiraho ingaruka uri umuntu mukuru ni ibintu nyine biba byoroshye twahisemo gukoresha ibigoma isume z'abana n'imbere dushyiramo kashiranje kugira ngo bidahinguke inyuma mwumvise ariko ntibivuze ngo ino kwade uyambara mu gitondo ukazongera kuyikura ejo oya bitewe n'ukuntu uva hari abava cyane hari n'abava bibiri bikeya iyo yuzuye urabyumva uba wumva karemereye icyo gihe ugakuramo ukakinika mu maso ugahita ukamesa uramutse uri ku ishuri ukakuzura urakabika ukazinga neza hano kuko ariho hajyaho ikibata muri kuzaba mwese wabonye ko nyihishe ntabwo bisobanuye ko hano wenda tutaba duhari tuba duhari dukewe ari kuhisha aho cyagiye cyane ugahita ugafunga nako kabaye gato bikora ko wakabika muri baga y'ishuri ntajya n'umuntu umenya gahunda zawe wagera mu rugo akaba ari bwo ukamesa mwabyumvishije ndaje mbere ukuntu bakambara tudutanga ari utuntu dutanu muri kano kabaga aka kabaga ntangara ko gushyiramo amakayi ni akagenewe zino tuno dutambaro tw'isuku nino wanzagaruka kubasura mbatunguye wanzabona karimo amakayi tuzabonana muzi impamvu twakoze akabaga ni ukubera ko duha agaciro imibiri yacu niyo mpamvu twakoze akantu k'agaciro nyine kabikika neza muri kumva haba harimo utuntu dutanu dukoreshwa bitewe n'ukuntu ujya mu mihango nabibabwiye hari ujya mu mihango cyane ushobora gukoresha tubiri cyangwa dutatu mu cyangwa dutanu icyarimwe ku munsi ariko ukamenya ko uko ugakuyemo ukamesa kugira ngo uje ubone akandi twagenye dutanu mbere ukuntu bakambara ikariso mwahise muyizi mwese se hano imbere nabwiye ko hano hajyamo imbere n'ubundi sitire nk'uko mwambara zimwe zisanzwe nta bintu birenze simuzi ko n'ubundi yahindi aho umweru hajyamo hano inyuma kwa tuntu dufatana ukadushyira gutya sitire n'ubundi ni kimwe ni uguhita n'ubundi mfunganye noneho hano ho ni ugufunga indumane mwabibonye ko ari imbere mwabonye inyuma ukuntu haba hameze hari abahita bagira ikibazo ko kano kadumane wicaye kakwica nta nubwo ubyumva uba wumva utuje hari abandi bagira ikibazo cy'uko ngo indumane zivaho ntabwo indumane zivaho ziba zikomeye mwumvishije nizere ko mwabibonye ukuntu iba imeze nk'uko mwambara isanzwe dutanga ariko nk'uko nababwiye harimo n'isabune ni uko nk'uko ibingana mwayibonye ntabwo isabune imara amezi atandatu nk'uko nababwiye kandi ntibivuze ngo uzajya ukoresha isabune y'amazi isabune ya gifura irabikora urayimesesha kuko umesa imyenda isanzwe muri kumva amakuru yanyu dukora icyo kugira ngo tugire morale ngamunere morale ni muri kumwe imihango ni iki shaka hano imihango ni iki niba muyijyamo mwese mumbwire imihango ni iki
arambwiye ngo imihango ni amaraso umuntu ubizi nambwira hariya rero nibo ngiye gutungura nimwagakwiye kuba mubizi muri bakuru bacu sibyo niba batabizi murabasoma sibyo bagomba kubimenya sibyo imihango ni iki umusaza mwene wundi butungura ubundi imihango ni iki hari abatubwira ko imihango ari amaraso sibyo imihango ni iki ni igihe cy'umudamu mu kwezi kiba cyageze akaboneka amaraso aca mu gitsina cye nicyo nicyo umuntu aba yazamuye akaboko ngo atubwire ubwo rero ni iyihe suku ugomba kwigira iri mu mihango gukaraba hehe umuntu akaraba hehe ari mu gihango umubiri wose ukora gute ngo wisuke amazi cyangwa hari aho witaho cyane niba hari aho witaho cyane ukakaraba kangahe uhakaraba gute uhakaraba ishiki ukoresha isangwe isabune amazi ameze gute amazi asa neza ntayahise hari inyanja cyangwa amazi ameze gute nonese tugomba gukaraba isabune mu gitsina kubera iki kera aravuze ngo bitera infection sibyo isabune ntago itera infection yica bakteri ziba mu gitsina cy'abakobwa zirukana infection zituruka hanze muri kumva mu bitsina byacu habamo bakteri bakirere sibyo ziruka mu mwanda uturuka hanze niyo mpamvu hari igihe urwara utu infection turakurya gake ariko tukagenda utanyweye imiti sibyo mu uwo mwanda iyo sabune rero iratwica bigatuma urwara infection vuba vuba sibyo ubwo rero niyo mpamvu ugomba gukaraba amazi ubundi amazi unywa sibyo amazi meza wumva nawe wanywa niyo wagakwiye kwitabarisha sibyo none se kotesi ubundi ubundi wakanguhindura byagenze bite cyangwa agatambaro ugahindura ukambara kandi byagenze bite iyo wumva ubangamiwe none se njye nambaye ipantaro simbyumve ko nabangamiwe hindura byagenze bite umenya gute ko yuzuye n'izi rero niko bimeze sibyo kotesi umwenda wose ubyumva ko yuzuye yamenye sibyo ni bangahe batinya kujya kuri botike kugura kotegisi abazishobora kuzigura usibye ko n'umwenda tuwibe ni bangahe batinyaga kuvuga ko ari mu mihango ninde ushobora kubwira musaza we ngo ni mu mihango mbaba rugendo nzanire kotegisi kubera iki mutabikora abantu b'inyuma mwemva iminota ibiri yonyine ni ukubera iki mudashaka kubwira bagenzi banyu ko muri mu mihango kuki wumva utavuga ko uri mu mihango kandi iyo uvuye igisebe urira kandi nawe haturuka amaraso kuki wumva wakwerekana amaraso yo ku kaboko ariko utavuga amaraso yaciye mu gitsina ntumbwire hari impamvu sibyo iyo mpamvu yo ashaka ko tuganira sibyo imihango nk'uko yabivuze kujya mu mihango ntabwo ari icyaha sibyo ni ibintu by'agaciro turababara sibyo turababara kandi bikaza buri gihe bikatubangamira bikatwanduriza kandi akayiniforume twari twameshe sibyo gasa neza bikatubangamira ariko buriya si ikintu kibi sibyo ni iki cyiza cy'imihango undi muntu abandi musubize ariko pasikari na niba bonyine ntabwo twaratumenye mubwire icyiza cy'imihango aravuze ngo iyo utabonye imihango ntabwo ubyara hari amahirwe twagize sibyo impamvu utagakwiye kujya mu mihango iyo iyo mihango yaje buvuze ngo ntuba wasamye sibyo hari ikindi gihe ushobora kujya imihango kutaza ushobora kuba warwaye cyangwa se wakwimuka ukwezi sibyo bitavuze ngo buri gihe uba wasamye
ariko ubundi tuzi ko iyo utagiye mu mihango utangira kwikanga sibyo ukabaza ukibaza impamvu byabaye ariko ubundi ni ibintu by'agaciro ubabaye sibyo uri kuribwa munda cyane ushobora kubwira animatrice cyangwa se umuganga uri afuka musaba ibinini bituma ubabare sibyo subirizamo kuko birasa nabajije impamvu umuntu ajya mu kwezi kabiri ukundi kwezi kudasiba imibiri yacu hari ikintu cyitwa imisemburo murakizi imisemburo murayizi